Ye, ndabumva, ndabumva. Ngaho mukoma amashyi shabaho. Yaje, yaje. Banjye, ndabumva muraduhamagaye. Gera vuba shaka, gera vuba. Wa muhungu we. Ibintu kwa Kora. Kora. Bana banjye, hari ibintu byinshi tuba turi gushaka. Babipfundurira he? Kora he? Mzee, iki kintu si amafaranga ntanze. Baradufunga. Nuko umuvandimwe yantumye. Nta kibazo rwose. Akira. Curure usomye n'ako gahungu Ntabwo nyanywa inzoga mzee, ntabwo nyanywa inzoga. Kavuye ku Ntabwo nyanywa Wabona inzoga. Ibanga. Ntabwo nyanywa inzoga. Urayisomaho, urayisomaho, urayisoma, niko baba bategetse, niko baba bategetse. Urasomaho, va kuri iyo ntebe wicare hasi rero utayisoma. Uwo muntu urimo. Ubuki mzee? Uwo Wabibonye? mugore urimo muramubona, abana banjye? Ndimo ndabonamo umugore hariya n'uruyaru. Uwo mugore rero niwe wagize ishyari, abahindura nk'ibihwinini, uranyumva neza? Mu mutwe ku buryo badatekereza neza, uranyumva neza? Ndimo nakumva. Tukaba tumuzanye aho ngaho kugira ngo mu Nyangusubiza kandi nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Of course mwenye nitwa Cheketu Chekecu isa n'abana bukiraranyana dusura agiye atandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Twari gusenya inkuta zanze gusenyuka, twari gutanga isanamitima mu badukurikiye hirya no hino mu biganiro bigiye bitandukanye. Ndagusuhuje aho uri hose. Ni urugendo rutoroshye cyane, ni urugendo rufite amasaha agera muri 5 nyuma y'uko tuvuye mu modoka imvura ari nyinshi cyane. Akazuba kavuye. Aha ngaha turi mu majyaruguru y'u Rwanda mu bice bigiye bitandukanye. Ni Kigali News 220, kamera kumwe na Irize, aho turi kumwe mu majwi n'amashusho meza cyane. Hari umusaza uri ukunda gukora ibitangaza. Uyu musaza agaruza byinshi bigiye bitandukanye. Bwa mbere umwana w'umukobwa watumwe na mukuru we uri muri Leta Zunze Ubumwe za Cameraman, komeza ubereke ince zigiye zitandukanye zari hakurya. Yari umudamu yarabwiye murumuna we ati: "Hari umuntu wandiye amafaranga yanjye amajije kuyamurya, ni umupfumu." Hari akantu nakoze mwanabonye kugakora muhuza n'amafaranga. Umusaza arangije agira gutye ahita amufasha, amubwira ati: "Reka ibitangazo." Waragiye muzehe yagize gute? Yamuteje ihembe. Akimara kumuteza ihembe, ibyakurikiye ni iki? Umugabo yemeye kwishyura, nk'uko umunyarwanda avuga ngo kurya ni ukwishyura. Nyuma yaho ikiganiro mwabonye, 400,000 by'amanyarwanda, ubwo ni amadolari 800, mu madolari yo wayavunja akaba akava mu madolari akajya mu manyarwanda. So uno munsi hari umuntu wadutumye, umuntu wadutumye yatubwiye ngo: "Ndashaka mumbarize buri kimwe cyose gitandukanye." Hari umuntu gutya na gutya, hari n'abantu gutya na gutya. So tugiye kugwa gitumo muzehe. Gahunda tugiye kugwamo muzehe igitumo ni iyi: ntabwo tuje nabi, tugiye kumusura iwe, turahazi, si ubwa mbere tuhaje. Cameraman, bino biti urabizi ukuntu byitwa? Umuguye gitumo, dufitanye na gahunda yuko dushaka kubereka kugira ngo tubereke uko gahunda zimeze. Hanyuma mugarafurire wadutumye, warantumye, ndanagushimire, wampaye na tike. Ukimara kumpa tike narabikoze byinshi, ariko uru rugendo tugiyemo ni urugendo rutoroshye. Zino karite twajemo zigiye zitandukanye, tubonamo byinshi bigiye bitandukanye. Dukurikiye abari i Burundi, abari muri Canada, abari muri diaspora, abari mu Bubiligi, abari muri Oman, abari mu Bubiligi, nsubiza bagiye batandukanye, ababyeyi bose badukurikira. Ariko nanone muri kino kiganiro ko mujya nko mu congratulation kuri Jamila yashingiye umukobwa we. Gahunda zigenda neza. Reka dukatingira aha ngaha, ibindi biganiro murabibona tugeze kwa muzehe. Nizere ko umeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, nizere ko umeze neza cyane. Muri video yabanje dusura uyu musaza, ntabwo byatworoheye kuko ikirere cyahise kiba ikindi, ikirere gihinduka nabi muri aka gace duherereyemo. Twaje hano, cyangwa twari twaje hano muri iyi minsi 4 ishize kugira ngo hari umuvandimwe uri mu bihugu byo hanze wadutumye ngo tumubarije byinshi bigiye bitandukanye ku byo abona mu muryango we ndetse no ku bana be bibabaho. Yaravuze ati: "Nsurira wa musaza, nabonye ugaruza amafaranga, nabonye ukora byinshi bigiye bitandukanye, andebere ninde muntu mu muryango, ninde muntu muri famille, ninde muntu mu baturanyi watumye ibingwira byose bigenda gutya, ndetse n'abana banjye bakaba bafite ibibazo bigiye bitandukanye." Kuri uno munsi umusaza twamusuye, ariko ni urugendo rutari rworoshye, ni n'iminsi itari yoroshye. Reka nangire na muzehe tuganire. Namusabye ko umuntu wa mbere aza gufasha ari njyewe, abandi bari hanze ku ruhande. Reka muzehe ubundi ntangire muhe ikaze nubwo tumaranye iminsi. Ikaze. Ye, umaze iminsi n'aha ngaha. Umeze neza ariko? Umeze neza, turaganira. Mwari Umeze neza. Mwari muri aho? Nari meze neza, namwe se mwari muri aho? Aha, ariko imbeho y'inaha, muzehe? Ya, akazuba katangiye kuboneka kubera imvura yari imaze iminsi, ryari itumba, ariko ubu ngubu imvura irimo iragenza amaguru make. Yashyiragaho ibinyabazungu byanjye ntibigaragare, nawe wahamagara ababyeyi ati: "Wapi, byanze." Ubu ngubu rero noneho, kugeza ubu ngubu ikibazo ufite? Nicyo tugiye kuganira, si icyo mfite, ahubwo naratumwe. Uranabizi neza. Ariko Erega gusaza uwagutumye wese azi ko mfite ubushobozi mujya muranavugana? Mujya muvugana se? Tujya tuvugana, ariko sinzi ibibazo wahuye nabyo, ariko kuva nawe yaragutumye ndabikemura. Yashatse kubishyira ku mugaragaro. None muzehe wacu, twiganirira, igikorwa ugiye kugitangira, nibwo bwa mbere ngeze mu icumbi iwawe. Twajyaga duhurira muri karitsiye zawe n'ahantu hagiye hatandukanye, ariko kuri uno munsi twageze ku gicumbi. Ibi biri imbere yawe bivuze iki? Utangire udusobanurira mu kanya gato, uze kuduhamagara ababyeyi barebe ikibazo umuvandimwe afite. Kuva wageze mu rugo hano, ikibazo cyawe icyo ari cyo cyose wahuye nacyo n'uwa twebwe, Gukemurirwa ibibazo. Ibibazo birakemurwa kubera yuko twe dufitanye ikoranabuhanga, urabona. Ariko utarajya kuri ibyo ngibyo, cyagiye duhura nari nzi ko ari wowe bwite muganga, kumbi nawe ufite abagukoresha, bagukorera muri bo b'ababyeyi. Oya, turabafite, uraza kumva aho bari buturuke. Ubwo se ni bangahe ko uvuze benshi? Ni umwe, ni babiri, ni batatu? Oya, umwe iyo ananiwe asimburwa n'undi, kuko ababyeyi aba ari benshi. Bamwe ngo hari uvuga ikiragi, hari uza uvuga Igiswahili, hari uvuga Igifaransa, w'Icyongereza. Ugande, hari uvuga indimi nyinshi cyane. Wowe ukavuga mu Hari Kinyarwanda. Uganda y'Amarungi, hari iyo mu Kigande, hari mu Giswahili, bavuga indimi nyinshi no mu Kinyarwanda. Kubera yuko bamwe bagiye bajya i Bugande, abandi bakajya i Burundi, abandi bakagera Abandi bakajya muri Amerika. Muri Amerika, badusigira izo ndimi. Iyi ni inkongoro y'ababyeyi. Kirazira kunywa Iyi inzoga. ni inkongoro y'ababyeyi n'abuzukuru. Iyo bansanze hano, bicara no bakanywa kuri ino nkongoro, nanjye nkasomaho nkabahereza. Uze rero, uriya muntu mumaze iminsi muvugana, nanjye wantumye ngo abikorere kuri kamera, ugiye gukora ibitangaza. Ntabwo Cyangwa ababyeyi nibo baza kuvuga? Ntabwo ari ibitangaza, tugiye kubanza kubahamagara kugira ngo nawe ubyibonere. Urabona turicaranye. Nanjye n'amana nahanze amaso akantu aka ngaka ntabwo dusobanuye. Uteruye iyo mbe. Iyi ni imbehe y'abakurambere. Ndabona yo utuntu. Iyi ni imbehe y'abakurambere, izi ni imbuto, nk'uko abuzukuru bakukikiza uruhande. Abakera bagiraga imbehe y'abuzukuru, urubuto mbega uruteremo gutya, urabona ni urubuto rw'intungabuzima. Kari agacupa. Aka gacuma rero ni ako dutangiye, duhamagaye abakurambere batangira kuvuga. Okay, ubu ngubu rero muzehe, nyemerera igikorwa nyamukuru numara nujya kugitangira, tugiye kubariza uno muntu nk'uko wabimwemereye, nanjye akifashisha itangazamakuru. Ndagira ngo noneho igikorwa nyamukuru ugitangire, nanjye ndimo ndareba buri kimwe cyose. Ubwo buri kimwe cyose uragitangira mu babyeyi n'ibiki n'ibiki. Karibu, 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 karibu. Ngwino muhina, ngwino muhina, wahenderaga ikuzimu ukazamukira mu kirere. Ngwino manyenyeri wacanaga inzoga, rumaze kuvuga urugamba rumaze kuniha, kuremesha bamweretse urugamba rumaze kunihira. Hey! Ndaguhamagara uritaba. Mwana wanjye, mwana wanjye, n'amahoro ushaka aho, n'amahoro ushaka, mwana wanjye. Baje, baje, baje. N'amahoro, n'amahoro. Ye, ndakumva, ndakumva neza, ndakumva. Rugamba rumaze kuneberwa kwigimbya, musubiza inyuma wakuganga yakugangana intwaro uyisubiza inyuma. Ngwino, tabara, tabara. Ye, ndabumva, ndabumva, ngabo mukoma amashyi shabaho. Yaje, baje. Mwana wanjye, ndabumva, muraduhamagaye. Ngwino utabare, ngwino utabare, dufite abantu benshi imbere yacu bari mu kutureba. Rugamba rumaze kunera rusubiza inyuma intwari yabona iyo urugamba rumaze kuvura umuntu amaze guhura n'ibibazo byinshi bikomeye. Right. Maze rero bana banjye, ndabumva, ndabumva, uranyumva neza shaka? Ndakumva. Ye, gahungu. Ndimo ndumva, ndimo ndumva. Gahungu, mwana wanjye, imbaraga nitwe twaziguhaye. Yego shobuja. Uranyumva neza? Ndakubaha. Tukaba rero ubu aka kanya, mwana wanjye, uranyumva neza? Nuko. Tugiye kubarebera impagarike y'ubugingo nk'uko mwaduhamagaye, uranyumva neza? Mvura ukize. Mwana wanjye, urabizi ibi bintu byose mubikora tubireba, uranyumva neza? Kandi nitwe tubaha imbaraga shaka. Ntituzahemuke. Maze rero mwana wanjye, uranyumva neza? Hari ubana bagize ibibazo, uranyumva neza gahu? Uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Igitambo mwaragitambye, twarabibonye, uranyumva neza? Ndimo ndakumva neza. Maze rero twaraye tubibonye nubwo imvura imaze iminsi igwa, uranyumva neza? Ndimo ndumva. Nubwo mushaka kubishyira kuri itangazamakuru nta kibazo gahungu, mwana wanjye, twaguhaye ubushobozi n'ububasha, uranyumva neza? Ndimo ndumva. Maze rero dore ari ibyabaye gahungu, mwana wanjye, reka tubahishurire byose uko byagiye bigenda, uranyumva neza? Ndimo ndumva. Dore uko byagenze byose, uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Tuza, tuza, ibyo bintu utegeza byihorere nshaka waporowe, byihorere, uranyumva neza? Ndakumva. Ninongera no kumva ubivutsa, niwongera ndakwaka ubushobozi, uranyumva neza? Ndakumva. Hari ibyo byinshi tuba dukemura kuri iyi si y'abazima, mwana wanjye. Maze rero kuri iyo si yanyu y'abazima, uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Yenda umusaza Kivumbi mu byumve, uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Uwagutumye agatuma n'ako gahungu kicaye aho ngaho, uranyumva neza? Ni umuhungu rwose. Ni umuhungu, oya, ntabwo akureba, uriya niwe unyobora. Agahungu bagutereye intebe ku gicumbi, ndagukubitisha inkuba ndakupa we. Muceceke mbabwire bana banjye, muranyumva? Barimo barumva. Dore uko bakumurikiye n'ibyo twaraye dukoze ku gitambo cy'umugoroba, mwana wanjye, waduhamagaye muze Kivumbi, nari mpari, mukecuru Nyirahumure Kiragi, uranyumva neza? Na Muhinda niwe wagufashije ariko. Ceceka. Amanyenye. Nongere kumvugiramo sha, uranyumva neza? Dore rero hari abana bagize ikibazo, uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Ari Mugisha Victoire, uranyumva neza? Ndimo ndumva. Hari Twizere Moses, uranyumva neza? Aba bana bagize ibibazo bya karande bya kera, uranyumva neza? Ndimo ndumva. Uzajya ubibasobanurira kandi bose ubibabwire sha mwana wanjye, uranyumva neza? Ndakumva. Ubabwire ba nyina ko tubakamira yera ku bibero, uranyumva neza? Kandi abana bagiye gukira, uranyumva neza? Hari n'inkongoro hano, byose ibikoresho byose birahari. Yego mwana wanjye, twaguhaye ububasha n'ubushobozi, tuza tukubwire ibyinshi, nitwe tubizi. Uranyumva neza? Ndimo numva. Mugisha Victoire, uranyumva neza? Ndakumva. Bamutwaye akenda k'imbere kimwe n'uwo bavukana. Uranyumva neza? Kandi aba bana bose turabareba, tugiye kubahagarikira impagarike n'ubugingo kugira ngo bakire, mwana wanjye. Uranyumva neza? Turayifite impagarike n'ubugingo kandi. Mwana wanjye, ibyo tugiye gukora ni uko twari kuboherereza aho ngaho. Uranyumva neza? Kuko mwari muri ku gicumbi murimo mushika. Uranyumva neza? Ndimo ndumva. Ariko bafite umuzimu w'umugwagasi. Uranyumva neza? Nakumvise. Maze rero dore uwo muzimu, reka mbabwire uko byagenze. Uranyumva neza? Ndakumva. Dore babatoye utwenda tw'imbere. Uranyumva neza? Nakumvise. Bajya kutubazingiraho kugira ngo batazajya bamera neza mu mutwe wabo. Uranyumva neza? Ndimo ndumva. Nta nubwo bazashaka abagore. Uranyumva neza? Ndakumva. Ariko ubwo tubahaye byose turabikemuye, turahari ku bwabo. Uranyumva neza? Ndakumva, Cyubahiro. Maze rero dore bari bafite karande zo guterekera mu muryango. Uranyumva neza? Ndakumva. Ariko barabiciye, ntabwo ibitambo babitambye, nta nubwo bigeze babikuraho. Niyo mpamvu bikurikirana abo bana banjye. Bafite umuzimu wihinduranya, mwana wanjye, ubagendaho. Uranyumva neza? Ndimo ndumva. Wa muzimu w'aka gakoko kitwa uruvu. Uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Uwo muzimu rero uragira ngo nawo ugombe ushyingurwe. Uranyumva neza? Tuwukurure tuwuzane, mwana wanjye. Uranyumva neza? Ndimo ndumva. Maze rero gahungu, ugiye kudushakira amazi ahoze kakawisika. Uranyumva neza? Mugatereka ku gicumbi, ubundi mwongere muduhamagare tugaruke dushike uwo muzimu mugwagasi, umuzimu ugenda wihinduranya, nawe agaragare ku Ubu se ntabwo gicumbi. twamushika kano kanya kita? Itonde wa gahungu. Ndashaka agira ikintu nshaka kumubaza. Kubita ndabakubita nimwongera kuvuga. Nababwiye, muradushakira amazi aboze kakawisika, hanyuma ibindi tubikurure mumuzane aho ngaho, nitwe tumwizanira wihinduranya, ubundi yigaragaze mu isura. Ubu se wamwereka urwubati yakongera ntabwo. Gira amazi aboze aho ngaho kugira w'inyamaswa, tumugarure aho ngaho, agaruke mu izina rye. Uranyumva neza? Ndimo ndumva. Ni njyewe utegeka, ntabwo ntegeka ibyo by'urwubati rwanyu aho Hari ngaho. Ntanabigukuraho, mwana wanjye. Uranyumva neza? Ndumva. Ngaho tuza rero. Mukoma amashyi, mukoma amashyi. Inzoga, amazi ahiye. Kuko bariya abantu bakomeye cyane wababonye n'ububasha bafite Nabumvise. n'ukuntu barimo kuvuga. Iyo bavuga ngo barashaka amazi aboze, baba bashaka inzoga ihiye. Ugomba rero Ubwo ni kuyizana. inzoga imeze ite se? Ni inzoga, ubundi bakunda kunywa wisiki, bakunda kunywa inzoga zikaze zipfundikiye cyane, kubera ko bagenze amahanga menshi cyane nyuma y'igihugu bamugeraho kandi bakamukemurira ibibazo. Ariko baba bashaka inzoga bita wisiki, bita konyake. Konyake. Ubwo rero izo nzoga nizo bakunda cyane. Iramutse itabonetse se? Ni wowe, ariko ni wowe ugiye kuyibaha ngo yibahe nyine. Njyewe rero hari ahantu bazicuruza muri utu dusantere pfiriya kure, ariko wowe ufite imbaraga wagenda ubaririza ukayinzanira. Bishatse kuvuga ko ngiye kwikuramo amafaranga se? None se ko ari wowe ugomba kuyigura, ni njyewe ugomba kuyigura? Tumwe ni njyewe ugomba kuyigura. Ni wowe ugomba kuyigura kubera ko watumwe nyine. Rero nta mafaranga mfite. None se babivuze utu? Kandi nkatumwa nk'intumwa, nubwo ushaje, ariko ngiye kanshyiremo akabaraga, ngende nshakishe uburyo nayizana. Ariko bamwe ngo manuke he? Nyaruka hepfo, hari ubusantire bwinshi, hari ahantu bayicuruza, urenze inzu ebyiri ziri epfo iyo ngiyo cyangwa eshatu. Hari nabonye ku Ahantu hakunda guhagarara amamoto batwara abagenzi. Nabonye hari ibyuzi by'amafi. Hari n'ibyuzi by'amasamake hepfo, hubatseho n'utuzu. Uretse kwakira abandi bantu, ariko turaje. Nyine ni munyaruke, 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 yuko baba bashaka nabo bariya kugotomera bariya baba bakoze iriya mirimo. Ndimo n'abagukweho gato. Uziza guhesha we. Inzoga ikuye ahantu kure koko, urakoze. None ubwo akurikiye iki? Arakurikira. Ugiye kongera kubahamagara? Kubahamagara mbabwire yuko inzoga yaje. Inzoga yaje. Manyinya wacanaga igisuku kimaze kunya muhindo wahindiraga ikuzimu ukazamutsa mu kirere, inzoga yahageze. Bari hafi, bagiye kuza. Ndakumva. Uranyumva neza shaka ahubwo? Ndimo ndakumva. Nanjye ndabibona neza, mwana wanjye, uranyumva neza? Ndabona ibyo nabatumwe mwose mwabisohoje, mwana wanjye, uranyumva neza? Ndakumva, inzoga rwose yanahageze. Ngaho nimufungure sha, nimufungure, baze usomeho. Gera vuba shaka ahubwo, gera vuba. Wa muhungu we. Ibintu kwa Nimugire vuba, mugire vuba, Kora mugire hirya. vuba, mwana wanjye, hari ibintu byinshi tuba turimo shaka. Babipfundurira he? Kora he? Mzee, iki kintu amafaranga nta Baradufu. Nuko umuvandimwe yantumye. Nta kibazo rwose. Akira, akira. Ahubwo mwana wanjye. Ye. Uranyumva neza shaka ahubwo? Ndakumva, ya nzoga. Ongera ucurure. Ni iyanyu, ni iyanyu. Ongera ucurure, usomye n'ako gahungu Ntabwo nyanywa inzoga mzee, ntabwo nyanywa inzoga. kavuye ku Ntabwo nyanywa Waba inzoga. wanga. Ntabwo nyanywa inzoga. Urayisomaho, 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 niko baba bategetse, niko baba bategetse. Urasomaho, va kuri iyo ntebe wicare hasi rero. Umva mwana Utayisoma. wanjye. Ye muntu, uko nanyanywa inzoga? Ntabwo nyanywa inzoga. Va kuri iyo ntebe wicare hasi yibuta Oya, oya, inzoga oya, rero. Nta kibazo, mwana wanjye, uranyumva neza? Ndimo nakumva. Dore abagutumye bose babonaga uri inyangamugayo, mwana wanjye, uranyumva Yego. neza? Uranyumva neza, mwana wanjye? Ndakumva. Ese ibyawe urabizi shaka hungu kubariza abandi? Ndabizi. So maze kubyara impanga inshuro ebyiri, mwana wanjye. Bimenye ute se muga? Mwana wanjye, mba nkureba, ufite n'umwana w'imfura umwe wapfushije n'uwundi, uranyumva neza? Akorahiro twemeka. W'umukobwa, mwana wanjye, ufite uduhungu dutanu shaka hungu, mwana wanjye. Yego. Ndabeshya? Nibyo. Mwana wanjye, icyizere, reka nkubwire rero, uranyumva neza? Ntuzajye kubariza abandi, nawe uhari shaka hungu, mwana wanjye. Ariko njyewe nta kibazo mfite. Reka nkubwire, uranyumva neza? Ndimo nakumva. Maze rero, mwana wanjye, uranyumva neza? Yego. Tugiye kuzagutungisha kandi tugushyire hejuru, uranyumva neza? Urakoze cyane. Tuzaguha n'akamodoka ujye ugendamo, mwana wanjye, uranyumva neza? Urakoze. Kandi abo bantu bagutuma, mwana wanjye, uranyumva neza? Yego. Nibo bagomba kuzabikora shaka hungu, mwana wanjye, Inshallah. uranyumva neza? Inshallah. Nibatabikora bagutumye n'imisozi wirutse, uranyumva neza? Yego. Tuzabakubitisha inkuba, kandi ndakubwiye si nkubeshya, mwana wanjye, uranyumva neza? Urakoze. Ntabwo bagutuma, ntabwo bakubyaye, ariko bagomba kujya ubaha, uranyumva neza? Natwe tukagutungisha, mwana wanjye, binyuze muri bo kubera ubushobozi bafite. Natojwe kubaha. Uranyumva neza shaka hu? Yego. Maze rero dore inzoga irahageze, uranyumva neza? Yego. Turarara tugasoma, mwana wanjye. Yego. Ubwire abo bana, uranyumva neza? Yego. Ko tugiye gushika umuntu wabatwariye utwo twenda, uranyumva neza? Yego. Tw'abana babo, uranyumva neza? Yego. Hanyuma rero ikindi tugiye gukora, mwana wanjye, uranyumva neza? Yego. Dore bagendaga muri uwo muzimu wihinduranya, mwana wanjye, uranyumva neza? Tukaba tugiye kumukurura mwaho ngaho, uranyumva neza? Hano imbere yacu? Imbere yanyu aho ngaho, mwana wanjye, uranyumva neza? Ubu hagiye kuza umuzimu. Uwo muzimu wagendaga wihinduranya, uranyumva neza? Hari akagore kagize ipfuhe, uranyumva neza? Yego. Kakanyeshyari, uranyumva neza? Yego. Kahumanyije abo bana akabatwarira utwenda, uranyumva neza? Reba muri ako kantu k'imbere yawe, ako kantu. Uranyumvamo neza? Ndimo ndakareba. Urareba ako kantu? Nakabonye, niko gahora. Mzee, mbonye urunyaro. Niko ga Mzee, rasi urunyaro. Aka ngaka rero nturebe ngo nubwo kanancitse, aka twagafashe. Rasi gahora urunyaro ufite mu ntoki rwose. Mwana wanjye, uranyumva neza? Izi yabonye urunyaro. Ongera usome shaka aho, ongera usome, databuja, soma kuri iryo cupa. Ese uru runyaro ruvuye, mubyeyi? Nabanza asome kuri iryo cupa. Atari. Yego, urunyaro. Uru runyarubi ni rwo rwihinduranya muri ndetse. Ni umuzimu ugenda muri bariya bana, uranyumva neza? Eh. Niyo mpamvu iyo bakwize bakagutuma byose uzajya ubifata neza, uranyumva neza? Uba intumwa nziza, mwana wanjye, uranyumva neza? Dore reba uruvaro. Urimo uraruturuka rushya. Oya. Koranya twe. Aho mutuze. Rugenda rwihinduranya. Mwana wanjye, uranyumva neza? Erega imvura iraguye, ndashaka kongera gutamwa turekuza ababyeyi. Nimurebemo neza uwo muntu urimo. Ubuki zi. Uwo mugore urimo muramubona, abana banjye? Eh, ndimo ndabonamo umugore hariya n'urunyaro. Uwo mugore rero niwe wagize ishyari abahindura nk'ibihwinini, uranyumva neza? Eh. Mu mutwe ku buryo badatekereza neza, uranyumva neza? Ndimo ndakumva. Tukaba tumwuzanye aho ngaho kugira ngo mumubone, bana banjye. Eh, ikibambasi kirimo kivuga. Eh, namubonye n'urunyaro ruvi. Mwamubonye, bana banjye? Ndimo ndabona uruvi. Biba ngo ngiye urabireba. Kurya. Oya, kigenda kihinduranya, aricyo kikubuza amahoro iwawe mu rugo. Babwira. Turifuza kumenya wowe uvuga, uravugira uko twumva uvugira mu kibambasi. Bana banjye, twebwe twagiye kera, tumaze imyaka 325 mu isi ya, ntabwo tuba mu isi y'abazima, uranyumva neza? Mwarapfuye. Twagiye kera, ariko twebwe turebera impagarike n'ubugingo, mwebwe mukiriho. Aho uyu musaza ko twabonye agarutse amafaranga y'abantu, si abantu baba bararira abandi bavuma barya amafaranga y'abantu. Imbaraga mu muhawe ntazo, nta bushobozi afite bwazo. Izo mbaraga neza tanga ni natwe. Ese hari umuntu Ninde? Abo baba badukurikira, kuko turi isi yose imwe iratureba, turi kuri televiziyo. Yego. Eh, hari umuntu ushaka kuvuza ati: "Nanjye mumfashe, babyeyi." Uwo nguwo nyine, uwo musaza twahaye imbaraga, niwe binyuraho, uranyumva neza? Iyo muri ku gicumbi aho ngaho araduhamagara iyo tubona nta miziro, kubona n'umuntu twaba tutabasha kuvura ubaho, uranyumva neza? Niyo mpamvu aduha nomero ze natwe. Arazibaha, hanyuma mujye mumwitabaza mu gihe bishoboka. Kandi ibyo nta nubwo binandeba, mwana wanjye, biterwa n'uko mwadushatse kugira dukemure ikibazo kuri uyu munsi, uranyumva neza? Ati: "Napfushije impanga ibyo byose, napfushije umwana w'ubuheta." Wabibwiwe n'iki? None se gahu, icyo gicumbi wicayemo ni mu ntebe yawe? Oya, nanone. None urimo urambaza iki kuba waje byonyine tukabikubwira twari Uyu muntu wantumye noneho asigaje kuzakora iki? Nikozemo inzoga ndayigura, njye yampaye itike ndaza gusa. Wanjye, reka nkubwire, ibyo ngibyo ni ibyanyu ku isi y'abazima. Twebwe iyo ugeze ku gicumbi turakubwira, hanyuma tugakemura ibibazo neza. Ari hehe? Kandi dore n'ubu burije, bararyamye, uranyumva neza? Yego. Ndakubeshya? Waba ni burije nijoro. Maze rero tubagenderera mu ijoro, niyo mpamvu no kuvura abana turi busimbukireyo tukabivurira, uranyumva neza? Yego. Ariko iyo mwageze ku gicumbi mukaduhamagara, imbaraga ziba ziri aho ngaho. Turabashimiye. Yego. Muze tuzashyiraho nomero ze bazahamagara. Ngaho ni mukoma amashyi, mukoma amashyi. Bivuze ko nubwo amashyi menshi njye nawe turakoma. Bariya baba bakomeye cyane, nibo bampa uburenganzira kubera yuko aribo baturuka mu mbaraga bampa. Ibi byose ureba hano bituruka muri ziriya mbaraga bampa. Muze ari amafoto mujye mwifashisha n'amazina, ibyo bisobanuye iki? Ubundi ikintu twebwe dukunda kugira ngo twere guhemuka, ariko iyo tuvura ntiduhemuka. Ibibazo byose nka bariya bantu ndangira bose, kubera yuko wabonye ububasha bwanjye, mfite imbaraga zo bishoboka byose kubigufashamo. Ariko twumvishe undi muntu nawe ujya gusaba izindi mbaraga. Uriya wumvishije rero ni mu mwuka. Nk'ubu mwagiye mutwereka abantu Hari n'abagaruye badafite imbaraga, ariko twe dufite imbaraga. Yego. Hari n'abantu barya amafaranga y'abandi, abapfumu. Nta n'abo abiyitira abapfumu. Nta n'abo turahemukira. Turagushimiye, turagushimiye. Murakoze. Turabashimiye namwe mwe mudukurikiye kuri Kigali News 500. Nizere ko kandi nawe wadutumye uzabireba buri kimwe cyose ku kindi, ibyo bagusabye, ibyo bavuze wabyumvishe. Nanjye nikozemo, ubwo Imana iza kumvana ikanjyana i Kigali, niza kumpa aho mvana ubushobozi bwo gutega rutema ikirere ku butaka. Imana ibarinde.